Я не знаю, что это такое. Имигуего твое дотунзе мумасиамба. Это фтичи но чинени и тумарие. И видяцы бьому вишанга, мовсона, и мичиндо. Живжо сен бьет уваша гукора тука видяцу мусароро. Викадухеша, кувахаричот натко тудерахо. Зюми харукохо ко твое рурубдируко. Кусе тварандише умга кагатанда томашури ясомбой. Gumva muri make nta kandi twari dufite ariko tukimara kuza muri ibi ngibi nyine byaduhaye umwanya urabibona yuko tuba twaje tukirwa tugakora uba kenshi na kenshi n'amakomande tuba turi gukora y'ibyo tuba twabonye usanzwe mu byo dukora dukoramo amapuberi zira puberi zirakoreshwa cyane cyane nko mu bihugu bino bihugu bya Amerika biba biri gushaka guca amapurasitike ni naho akenshi tubona komande ya zira puberi Сайзи ikintu umuntu ashaka turakimukorera twifashishije ibi bikoresho mubona turimo dukoresha tubasha gukuramo izo ntebe ibikapu byo guhahiramo kandi uri kubona tuba twagiye kugira ute yaba puberi twakoreshaga agasaza ugatwika imyuka ikangiza ikirere ibintu nk'ibyo nibyo twaje tuje gushaka igisubizo cyabyo kuko ibyo dukora twebwe ntago byangiza ikirere ngo niba iki kirere wamaze kugitunganya ugakuraho icyo urakoresha ibindi bisigaye tujya kubishyira mu kimoteri bigahinduka ifumbire ni ukuvuga ngo tukirangiza kwiga hona mu Rwanda hari amakampani menshi abakoramo ayegamiye kuri leta ategamiye kuri leta niko natwe gukora gutya ni kufatanya bwo ikigo bita Indigo Africa Indigo Africa niyo yaduhuguye yaduhuguye amezi atandatu tubifitiye amaseritifika yabyo muri icyo gihe dukora training ibyo twakoraga barabiguraga kuko Indigo Africa ifite amasoko mu Amerika muri Ghana bivuga ngo ibyo twakoraga icyo gihe turi gukora training byaragurishwaga uko bigurishijwe amafaranga akaza ari ayacu twebwe twabikoze isoko ryacu irya mbere niryo muri Amerika ku bufatanye na Indigo Africa irindi soko ubu dufite turimo dukora nabo ni Abayapani kubera ko n'abantu bavoronteri baba baza mu Rwanda baraje barabikunda ubu akenshi rero turavuga na komande zabo tukazikora bakabijyana kandi ibintu byacu byageze mu Buyapani birakundwa ubwo naho tugemuraho ibintu byacu ariko mu Rwanda naho ibintu byacu ubu biragira isoko ryo rikunda kuba Serena icyumweru cya mbere cy'ukwezi uwa gatandatu wa mbere w'ukwezi iyo naryo turaryitabira kandi ibintu byacu biragurwa cyane dukurikije niba twatangije ibihumbi 30 tugura ibikoresho ariko sizing is dushobora gukora komandi irengeje bya bikoresho by'ibihumbi 30 dutangiye gukora nka koperative imbogamizi za mbere twagize ni ikibazo cyaho gukorera kuko uri kumva twari abantu nibwo dutangiye y'amafaranga make gukodesha inzu ibyo byamanje kutubera imbogamizi noneho imbogamizi n'ubundi mu kazi muri uyu murenge wacu ntago ari bakamaje kumenya insina zirahari nibyo ariko ntago ari bakamenye ese ibirere by'umweru babitunganya gute ibyo nabyo ikatubera imbogamizi tujya kubikura Kayonza ukumva nabyo ni ikibazo imikindo tujya kuyishaka Bugesera Ngoma Kicukiro nabyo ukumva bikaba imbogamizi zo kwita tubona ibikoresho mu myaka itanu iri imbere rero buriya umuntu nyine yifuza bitewe n'uko ariko na business iri kugenda twebwe ubwacu ntabwo twifuza yuko twakabaye tugikora kubona niba dukora gutya ari igihe bidindiza umukiriya kuko niba yaduhaye ibintu byinshi mu gihe runaka dusabiye dushobora kutazabimuhereza ku gihe turi ku buryo bwo kongera abanyamuryango kugira ngo abanyamuryango yongere ibintu bikorwe bijye bikorwa mu gihe gitoya inama rero twagira urubyiruko ni uko bakura amaboko mu mifuka bagakora icyo utekereje gukora banza ugishyire mu bikorwa ubwo kiranze cyangwa se kirakunze niba cyanze kandi n'ubundi jya mu bindi kuko ntago
ubungubu gahunda turiho ntago ari yo kwicara ngo utegereze ngo bazankorera iki nzajya muri bikira cyuzuye ahubwo nuko twajya nukwihangira umurimo mbere yo kujya muri cooperative nari ndi umunyeshuri nyuma ubwo nari ndi umushomero nta kazi mfite nibaza ndi sinzamera nti mu minsi iri imbere buri kimwe cyose ubwo kwari ugusaba umubyeyi ubungubu nyine nshobora kwigurira amavuta nta ntiriwe mbwira mama ngo bimeze gutya umwenda mbona mfite ubushobozi nawugura ntago hanze nyine umuntu agaragara nabi afite isura nziza mu bandi bana mu bandi banyeshuri biganye muri icyo gihe mbere yuko nza hano bitandukanye n'ubu ngubu ndimo hano kubera yuko mbere wenda niba murabona ko hano iwacu ni agace k'icyaro cyane abantu cyane batunzwe n'ubuhinzi niba narabaga nzi ko ndabona ayo mavuta ariko najyanye n'umubyeyi mu murima cyangwa se njyewe nagiye kuyahingira ku ruhande ku giti cyanjye ariko ubungubu mba nzi neza yuko ninkora hano ku kwezi hari amafaranga mbona bitewe n'uko komande zabonetse iyo komande zabaye nke amafaranga tutajya munsi ku kwezi ni 15,000 ubwo urumva niba narabaga nzi ko ndabona amafaranga ariko nagiye guhingira amafaranga runaka mba nzi ko niba naje hano nanjye mu murima w'iwacu hari uwo ndashyiramo nkamwishyura ibyo ngibyo bikanyorohera